mbizi nizere ko mumeze neza nkuko mubibona ni ubwiza TV show tubashakira ibintu bituma musa neza guys ubushize nababwiye ikintu cyatuma usukura amaso yawe agasa umweru nasa umutuku noneho uyu munsi nje kubabwira ikintu cyatuma ugira mu kanwa h'umukara ishinya yawe igahora yirabura hanyuma bakano wajya useka abantu bakabona ufite mu kanwa heza guys uribaza ngo ibi birashoboka cyangwa ntago bishoboka birashoboka cyane mbere yuko nkubwira ibi ngibi rero banza kandi subscribe usharinge kugira ngo ujye ubona video zikurikiraho guys hari abantu basiga mu kanwa kwishinya yabo ibi iriya miti ihirabuza ariko yisize n'amasaha make bikaba byatangiye kuvaho iyo wiboroshe bivaho iyo ugiye kurya ubikuraho biriya ntago biba ari naca ntago biba ari umwimerere ibyo rero ni bibi biriya bishobora no kugutera indwara ariko ngiye nkuzanira uburyo bwa nyabwo buri natirere ushobora gukoresha ukagira mu kanwa h'umukara guys ntago mbabeshya ubigerageze bino bintu urebe ntago bigoye bisaba ikintu kimwe cyonyine bisaba kuba ufite amata y'inshyushyu rero uragenda ugafata amata y'inshyushyu ukayateka nk'uko bisanzwe warangiza ukayatereka nko mu gasafuriya wayatetsemo cyangwa ukayatereka n'ahandi hantu mu kintu runaka ukayareka agahora agahora ku buryo nta kantu na kamwe kagashyuhe kari bwumvikanemo agahora pe agahora ku buryo uyakora kumva aranakonje noneho warangiza ukayayungurura ugakuraho urukoko ukarukuramo agasigara nyine ari amata y'inshyushyu ayunguruye nta kandi kantu karimo noneho uburyo ubikoramo rero ufata ayo mata ukayashyira mu gikombe warangiza ukanywaho ukajya unywaho make ukayajundika kuyajundika sinzi niba mwumva icyo ari cyo ukayajundika hari abavuga ngo ni ukuyabunda ariko uburyo yajundikamo bitandukanye n'uburyo ujundika ibindi byose hari igihe umuntu yajunditse yajundikira mu itama rimwe cyangwa mu ry'ibumoso cyangwa mu itama ry'iburyo ubikoze gutyo wazikanga hamwe ariho habaye umukara ahandi hagasigara kwa kundi ahubwo iyo yajunditse uriyaranja cyane cyane ukajundika usa n'uwo wegeje iminwa imbere uyibumbye kugira ngo ujundikire imbere kuko cyane cyane imbere niho tuba dushaka ko yirabura kuko iyo usetse niho hagaragara ukayajundika ukayajundika hagashira nk'umunota ufata isaha ikintu ureberaho isaha ukayajundika nk'umunota wose warangiza ukayamira ukongera ukanywa andi ukongera ukayajundika nk'umunota wose ukongera ukayamira ukongera ugafata andi ubikora inshuro eshatu ubwo byose hamwe bihwanye n'iminota itatu guys ibyo bintu rero iyo ubikoze ukabikora uyu munsi n'ejo ukongera ukabikora udasiba ntabwo mbabeshye ibi bintu ubikora iminsi icumi yonyine uba wamaze kubona mu kanwa ukuntu hamaze gusa niba mugira ngo ndababeshye uzafate indorerwamo wirebe cyangwa se uzifotore utarabikora ufate telefone yawe cyangwa kamera wifotore utarabikora nyine useke wifotore hanyuma nurangiza ubikore nyuma yaho nabwo uzarebe uzifotore uzabona itandukaniro kandi nini cyane uzabona ko ibyo nakubwiye ari ukuri ntabwo mbabeshya bino bintu birakora wowe ubikurikize nk'uko nabikubwiye nta na kimwe ukuyemo ubundi uzarebe ahubwo ngo biragukorera umuti ukanyandikira muri komenti unshimira nguhaye iminsi icumi yonyine ubikora buri munsi
wenda nushaka wihe nk'igihe ukajya ubikora nka mu gitondo cyangwa ukajya ubikora nka nimugoroba igihe cyose ushaka, ariko ukabikora buri munsi. Iminsi 10 yonyine niyo myinshi nguhaye, ukaba wamaze kubona result. Nubona ku kigero bigeze ku kigero gikwizarakira, nubona bitarajya ku kigero wifuza, ubwo uzakomeza. Ariko ikibazo cyo ni uko iminsi 10 irangiye uba wamaze kubona impinduka. Uzabigerageze, niba ushaka kugira mu kanwa hirabura n'ishinya yirabura, uzabigerageze ubikore urebe. Ibi bintu birakora, ndakubwiza ukuri, njye ntago nakubeshya, kandi uzanshimira. Rero ndabashimiye uburyo munkurikirana, kandi mujye mugerageza, nimubikora bigakunda muzajye munyandikira comment mumbwire muti byarakunze, cyangwa niba hari ikibazo mushaka kumbaza unyandikire muri comment umbaze, cyangwa se niba hari ikindi kintu ushaka kumbaza kijyanye n'uko wakora ibintu bijyanye n'ubwiza, nabwo wanyandikira ukambaza. Mbese umva, buri kintu cyose wanyandikira nta kibazo. Ndabashimiye rero, ntiwibuke gukora subscribe, ntiwibagirwe gukora subscribe, sorry, ntiwibagirwe gusharinga kugira ngo video zazo zikurikira uzajye uzibona. Ndabashimiye rero cyane cyane cyane, Imana ibahe umugisha. Ubwo ngubwo nawe utaha muzabigerageze murebe. Ikindi, iriya miti reka mbisubiremo, bashyira mu menyo biriya basigamo, biriya bintu bitera indwara pe, kuko ibyisize nyuma y'amasaha angahe usanga byatangiye gushishuka, byatangiye kuvaho. Akenshi hari n'igihe biba, kenshi bibatera kanseri, kuko nk'uyu ugiye kurya ntago warya ubifite. Biriya bintu ni bibi cyane, muzajye munabyirinda. Tujye tunyurwa n'uko turi, ugerageze ibyo ngibyo, njye ndabizi bizagufasha. Ndabashimiye rero, Imana ibahe umugisha, bye bye.